Mbanje gusuhuza wowe uri kureba iyi video aho uri hose, nkwibutsa gukora subscribe, share, like na comment. Niba warakoze subscribe kandi ntongere kuyikora, kubera ko iyo uyikoze wari wakoze mbere ivaho. Gusa ukora like unabisharinge kugira ngo bigere kuri benshi, kuko niyo nkunga ikomeye ushobora kudutera. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ni gute ikizami cy'uruhushya rwa burundu rwo gutwara imodoka gikorwa. Turibanda mu guca mu makona cyangwa se icyo bita rétroviseur. Amakona ubundi aba ari arindwi arindwi, aba ari 14, bivuze ko kandi bakayatera kuri metero 25. Umunyeshuri icyo asabwa ni ukuza agatanga ibyangombwa kuri polisi. Yamara gutanga ibyangombwa kuri polisi, bagacekinga. Bamara gucekinga, bakareba ko ibyangombwa bye bihuye n'uko yiyandikishije, ari amazina, ari nomero za provisoire, barangiza bakabimusubiza. Iyo bamaze kubigusubiza, igikurikiraho uragenda ukicara mu modoka. Wamara kwicara mu modoka, ukaza ukayifata, ukayitunganya kuri rétroviseur yawe neza. Kandi icy'ingenzi ugomba kumenya ni uko iyo bari gutera amakona, imodoka bayisigira sa metero 20, bivuze ko wegere guteraho imodoka ugomba gusiga santimetero 10 kuri buri ruhande, ugafata volant yawe ukareba ikona rya nyuma kugira ngo uze kugenda ubasha gupima za santimetero 10 utazirenze, kuko iyo uzirengeje ugonga urundi ruhande utari kureba. Kandi ukibuka niba urangije amakona kugenda imodoka yose igashiramo. Reka tubirebe muri iyi video. Nk'uko ubibona, ugomba kugenda imodoka igashiramo burundu kugira ngo, kubera ko iyo uhagaze imodoka amapine akiri imbere mu makona, umupolisi avuga ko utsinzwe. Rero tegura examen yawe, ugende ukore, ugende ugikore kandi ugitsinde, nk'uko uyu ngubu ibizami byatangiye kongera gukorwa. Niba ubona iyi video ari ingenzi, ntugende udakoze like, ntugende udasharinze ngo ugere kuri benshi, cyangwa se ngo ukore comment. Ariko comment yo ushobora kutubwira uko ubyumva, niba biteguye nabi, niba biteguye neza, utugaya, udushima, ariko wibuke kubigeza kuri benshi. Niyo nkunga yawe ushobora kudutera. Ciao ciao.